twongeye kubasuhuza inshuti bakunzi ba deroke tubifuriza amahoro y'Imana muri abagaciro. Nk'uko bisanzwe icyo usabwa gusa ni ukora subscribe ugakora no kurunzogera kugira ngo amakuru yacu mujye muyabonera ku gihe. Nk'uko nawe basezeranyije ko nzajya ngerageza kubagezaho ibiganiro bicukumbuye kenshi gashoboka, muri aka kanya ndababwira uburyo Colonel Ruhinda yicishijwe n'ingabo zitabaho za FRD. Bamubeshyera ko ari mu bari ku isonga agiye kuva muri FDR. Nari naravuze ko ntazongera kubavugaho kubera nasanze ari uguta igihe umuntu avuga ibitariho, ariko bibaye ngombwa ko ngaruka kubavugaho kuko ibikorwa byabo byatangiye kwicisha abantu nubwo atari ubwa mbere. Nk'uko mwabyumvise, twamenye iby'uyu mutwe ubwo wasohoraga itangazo ry'impamvu y'ishingwa ryawo ryaje gukurikirwa n'ikiganiro cya Bicahaga Abdara wigaragazaga nk'umuvugizi, nyuma akaza kongera gukora ikindi kiganiro asa nk'ubyitaza. Nyuma Bicahaga hagaragaye undi mushyushyarugamba ubarizwa Kampala, we wakoze ikiganiro yumvikanisha ko ngo nibitinda bitarenze kwa mbere azaba ari mu Rwanda ngo kuko FRD giye gukora akantu. Nyuma yo kubona ko abantu babiciye amazi kubera ko nta muntu wakumva ko umuntu umaze umwaka umwe hanze y'u Rwanda urwana no kubona n'ibyo byibuze kabiri ku munsi yaza kuvuga iby'igisirikare nawe ubwe ntahari. Mu rwego rwo kubikosora nibwo haje Pastor Christine Coleman ati muve mu nzira ingabo z'Imana zaje. Muri icyo kiganiro we yavuze ko rwose abantu badakwiye kuzishidikanyaho ngo kuko we yivuganiye n'abazishinze ngo ni ingabo Imana yamweretse ko ngo zigiye guhindura ibintu mu Rwanda. Nshuti za Deroke, kugeza aha abantu bose bari biteze ko noneho abazishinze bagiye kujya ahagaragara bakagaragaza ingabo zishyize hamwe n'imitwe ya politiki bavuga ko yihuje muri iriya movement ya MRT. Siko byagenze kuko hagaragaye Pastor Christine Coleman aje kuvuga ko ngo ari we president w'uriya mutwe wa politiki wa MRT mu gihe yatangiye avuga ko yamenye iby'izi ngabo nk'umunyamakuru. Mu kiganiro gishize nakoze kuri FRD na MRD nabagaragarije ko bamwikoreje ishyiga rishyushye bakamwizeza ibitangaza nyamara ntakirimo. Sinamurenganya kuko yiteza abantu b'abagabo bamwereka umushinga w'agatangaza atazi ko bamwe muri bo bafite uburambe mu gushinga imitwe y'ingabo zo kuri internet. Reka nongere mbibutse bimwe mu byo bamwe muri bo bakoze ndetse bimwe bikicisha abantu, ari nayo mpamvu nyirizina y'iki kiganiro. Mu kwezi kwa kabiri mu mwaka w'2023 bari bahimbye ikintu bise kore ngo cyari cyashoboye guhuza ingabo, birangira nabi kuko bashyize abantu muri koalisiyo ku mpapuro kandi atari ko bimeze. Bashyira ku rupapuro rudurunana FPP na FRN bahita basohora amatangazo abihakana kuko umushinga batari bawukoranye. Ibi bikaba byaraje nyuma y'aho umwe mu bashinze ingabo za FRD witwa Emmanuel Hakizimana beshya Abarundi. Nyuma y'ibibazo bya manda ya gatatu ya nkuru nziza na kudeta yikurikiye ko afite ingabo zitwa imvejuru, yaberetse ko ashobora kubafasha guhungabanya umutekano w'u Rwanda kubera ibibazo bari bafitanye, ababwira ko bafite ingabo hafi mu gihugu hose. Baramwumvise bahana abantu bamwe formasiyo, hakurikiraho kubasaba gutangiza ibikorwa bya gisirikare nk'uko nabivuze mu kiganiro. Bararuca bararumira kuko nta ngabo zari zihari. Muri ibi bikorwa haguyemo umunyarwanda witwa Turiro wahoze mu gisirikare cy'u Rwanda wari umucuruzi muri Mozambique. Muti yapfuye ati baramushutse ngo Abarundi bemeye gufasha mu gushinga igisirikare gikomeye cyatera u Rwanda, ngo hakaba hakenewe umuntu z'igisirikare cy'umwuga ngo wazabiyobora. Ibi babimubwira binyuranyije n'ibyo babwira Abarundi ko bafite igisirikare, ko ahubwo Turiro ari umuexpert wabo uzaza kuganira ku mikoranire. Turiro ageze i Burundi bamuganiriza bakumva ibintu avuga biterekeranye. Icyakurikiyeho nuko bamuketseho kuba intasi ya Kigali bahita bamurasa. Uwagize amahirwe ni majoro ku bwabo wari uhagarariye FRN mu Burundi, we bashutse bamwe bari bamushinze FRD aribo Padiri Kanamugire na Hakizimana Emmanuel ngo ave muri FRN bakomezanye mu ngabo nshya, bikarangira yisanze mu Rwanda nk'uko twabivuzeho mu kiganiro giheruka. Na Abarundi bamuketseho ubugambanyi baramufata birangira yoherejwe mu Rwanda. Nshuti za Deroke, nk'uko murambivuga imwe mu nshingano nihaye ni ugukura abaturage mu rujijo no gushyira ahabona ibintu byose byabashyira mu byago igihe cyose naba nabibonye. Niyo mpamvu hari bamwe bajya barakazwa n'uko nshyize ukuri hanze kukabicira business zo kwiba abaturage. Mu kiganiro nakoze ku rupfu rwa Colonel Ruhinda navuze ku mpamvu ebyiri zashoboraga kuba zamwicisha: amafaranga cyangwa ubugambanyi. Sinavuze Mventura cyangwa RDF kuko yishwe n'abamurindaga bamuteze grenade mu buriri. Ibi bikaba nta gushidikanywaho kuko n'agaca yayoboraga n'ihema rye ryabaga rifite abarinzi amasaha 24.
nyuma y'iminsi ine yishwe twashoboye kubona amakuru adashidikanywa ko yishwe n'umuyobozi wa FDLR ashinjwa ubugambanyi. Aha akaba niho nongeye kugaruka ku bavuga ko bashinze umutwe wa FRD kuko ari bo ntandaro y'icwa rya Ruhinda, kandi mu by'ukuri amakuru yose akaba yerekana ko yarenganye. Bijya gutangira abagabo bavuga ko bashinze umutwe w'ingabo uhuriyeho imitwe yose ya gisirikare, bagendaga babesha abantu ko bari kumwe na FDLR ngo ari ku gice cya Colonel Ruhinda. Icya mbere cyo Ruhinda yayoboraga crap nta gice yari afite yihariye. Bajya muri siyasaba babaza bati muri kumwe n'andi mu ngabo, bati Colonel Ruhinda niwe mukuru w'ingabo igihe n'ikiragira ngo yigaragaze, ngo ariko ziyumura kuri FDLR azane n'ingabo za crap, bivuga umutwe udasanzwe FDLR yari ayoboye ngo ariko bawuhirinde izina. Nyamara ubwo bavugaga ibi Ruhinda ku giti cye ntiyari abizi, byari ibintu by'imitwe ngo babone babajya inyuma. Ibi babikoraga bashaka kugira ngo bumvishe FRD ko ikwiye kuza mu bintu byabo ngo na Ruhinda birimo, kuko babizi ko ari umusirikare w'intarumikwa. Igitangaje ni ukwibaza ukuntu abantu bize bumvaga FRD n'izabimira bunguri nta kibajije Ruhinda cyangwa batayeretse gahunda yabihamye. Cuti za Deruke, mu bucukumbuzi nikoreye ubwanjye ni uko ibintu bya Ruhinda bashatse kubeshya FRD ngo babibajije nyir'ubwite akababwira ati abo bantu ni abasazi sinzi n'abaribo. Kandi bajya kuvugisha abanyamashyaka baduhaye ubuhamya na bumwe dufite mu majwi, bati turi kumwe na Jiva wa FRD niwe uzaziyoborana na Ruhinda, ngo ariko Ruhinda ntagaragare mu gihe atarashobora kuvana crap muri FDLR. Kubakurikiye ibyo muri Congo, si ubundi ukuye crap muri FDLR haba hasigaye iki? Mukeka ko FDLR ari abarwanyi bangahe? Nta na bataye ebyiri bafite. Ibi bintu bakomeje kugenda bavuga nibyo. Omega na bamwe mu bayobozi ba FDLR bari bafitanye ibibazo na Ruhinda, bamushinja kuba indisipline, babyuririraho baramwica. Utundi tubazo bari bafite hagati yabo natwo sibanga ni uko Ruhinda yatangiye kugaragaza ibitekerezo nk'ibya ba Wilson by'uko abona gahunda yo kurwanira gutaha abona ubuyobozi butayishyiramo ingufu. Bakunzi ba Diruke, aha niho mera namagana abantu bakora ibintu bishyira ubuzima bw'abantu mu kaga kubera inyungu zabo. Abantu bamaze gupfa bazira imishinga idafashe ni benshi, niyo mpamvu nongera kwisabira aba bagabo bakurikira ikintu kimwe. Mwebwe Hakizimana Emmanuel ubarizwa muri France akaba yarahoze ari umuyobozi wa FDLR, Hakizimana Joseph ubarizwa muri Canada nawe bivuga ko yaba aragiranye imikoranire mu bihe byashize na bamwe mu basirikare bafite ibikorwa bya gisirikare muri Congo. Biziyaremye Jerome umuhite ubarizwa muri Double, Padiri Thomas Kanamugire nawe ubarizwa muri Canada, uyu nawe Pasteur Christine Coleman. Muhagarika ibintu byo kubeshya abantu ngo mufite ingabo, mubeshyera abantu ngo muri kumwe, kuko murabibona ko hari abo birimo kwicisha kandi bazira ubusa. Muvuga ko FRD muri kumwe ngo Jeffari uzayiyobora, niba ariko kuri mwabishyize ahagaragara namwe mukigaragaza. Ese mutewe ipfunwe n'umushinga wanyu kandi muvuga ko ari uwo gutabara Abanyarwanda? Hari abarakajwe ngo nuko nabavuze, ndetse bamwe batangira kunyandikira ngo ikiganiro ningikureho ngo kuko hari abatinya ko byazabagiraho ibibazo aho bari. Ngaho namwe nimwibaza umuntu washinze ingabo ari i Burayi akaba atinya ingaruka z'amagambo aramutse ageze imbere y'isasu uko byagenda, yaba mu FDLR, FRN, umukunzi cyangwa umwanzi w'u Rwanda upfuye uwo ari we wese, aba ari igihombo ku gihugu no ku muryango nyarwanda. Kuko hari benshi babaye babi nyuma barahinduka batanga umusaruro mwiza, kimwe n'uko hari abari beza babaye babi. By'umwihariko nagira ngo nibarize umugabo bicaha Gabdara uburi kubarizwa mu ishyaka rya RRM yahoze ari ya Sankara ubiyobowe n'uwitwa Sharif. Ese ubwo winjiraga muri iri shyaka baba barakweretaho izo ngabo za RRM ivuga yatanze ziherereye? Baragushuka kuko na Sankara wazibereye umuvugizi ntazo yasize. Kimwe na benshi kugeza na n'ubu sindumva neza impamvu abantu babeshya ibintu bitariho, kandi bazi neza ko ntawe utwika inzu ngo ahishe umwotsi. Reka ndangize nisabira abantu bavuga ko bashinze ingabo za FRD kuba abagabo bakaza ahagaragara bagasobanurira Abanyarwanda umushinga wabo niba bazi kuriho. Nta wantumye ngo mbavugire cyangwa mbavuge, nuko ari inshingano twihaye zo kutazemerera umuntu uwo ari we wese kuza kuyobya abaturage, cyane cyane none iyo hatangiye kuzamo impfu z'abantu. Niba mushinje FPR Teknika ibi byo byakwitwa iki? Mu kiganiro cy'ubutaha tuzagaruka ku ntambara ya Congo n'amatora atakibaye. Ese bizagira ingaruka ki ku bikorwa bya gisirikare? Benshi mu barwanya leta ya Kigali bumvaga ko bazarira ubunani mu rwa Gasabo, hasigaye igihe kitageze no ku kwezi. Nge
Nari Madine umutesi nk'ibisanzwe. Mukomeze mukore subscribe mukora no kuri yonzogera kugira ngo amakuru yacu mujye muyabonera ku gihe.